Mwiriwe neza buri muntu wese unkurikiranye kuri channel yitwa Kanyarengwe TV, namusaba gukora subscribe, Imana yamuha umugisha, agakora like, comment and share. Nimba ubona ino video ari nziza, ukora like and share. Ikintu hano tugiye kwiga ni iki ngiki. Sasa rero tukaba tugiye kwiga uburyo washyira password muri telefone yawe, ukuntu washyira password muri telefone yawe, uko wabigenza. Uraza ukajya hano muri setting. Ibi ngibi ubikora muri telefone itarimo password, ugira ngo uyishyiremo password. Nzabereka n'uburyo ushobora guhindura password igihe abantu benshi bamaze kuyimenya, ugahindura password, cyangwa ugira ngo abantu ntibazashobore kuyimenya vuba byoroshye. Tugiye kureba uburyo washyira password muri telefone yawe. Turaza aha ngaha, turebe ahantu handitse security, turebe ahantu handitse security, dukoreho. Niturangiza gukoraho, urareba ko aha ngaha handitse ngo screen lock none. Aha ngaha nta password irimo, nicyo bishatse kuvuga. Uraza ukore hano ko handitse kuri screen lock, urufunguzo rwo muri screen, icyo biba bashatse gusobanura. Aha ngaha hari password zitandukanye. Hari password yo gushusha, yo gupointinga, to point, hakaba n'iya PIN n'iy'amagambo. Rero password aha ngaha tugiye kureba ni password zose, turazireba uburyo ushobora kuzishyiramo, nicyo kintu tugiye gukora aha ngaha. Duhere hano kuri password yo gushushanya. Turaza tuyikoreho, bahite batuzana muri ino sisiteme. Aha ngaha urahita batubwiye ngo follow ending security, set a point to unlock the device, draw any unlock point. Tugiye gushushanya password tuzajya dukoresha. Nk'urugero, ugashushanya akantu kameze gutya. Wowe nyine urashyiramo password ikomeye. Point recorded, birafatwa, ukakubwira ngo ko confirm and try, ukongera ukagerageza ukayikora. Ubu aka kanya tuvugana password yamaze kujyamo. Ugahita uhakora hano handitse done. Urabibona ko cyagiye mbere tuza ntabwo kano kantu kari kariho, ariko aka kanya gahise gute? Gahise kagira gute? Kaza, gahise kazaho. Iki ngiki nicyo kigaragaza ko telefone irimo password. Icyo nicyo cya mbere twari tubonye, password yo gushushanya. Iyi ni password tugiye gukurikizaho, ni password uraza ukayihitamo. Uraza simubibonye neza. Iyo ushaka guhindura password, uraza ugakora kuri iyo password washyizemo, ukayikoraho, ukayikirikaho, ugahita ushyiramo ya yindi washyizemo. Noneho ugahita uza hano ugasubira hamwe wavuye, niba ushaka gushyira iyo gushushanya. Noneho tugiye kureba iya PIN y'imibare. Aha ngaha dushyiremo nka 1 inshuro enye, 1 inshuro enye, kore next, wongere wandike 1 inshuro enye, kore confirm. Ubu ngubu password yamaze kujya. Uri kubibona ko ka kantu kagize gute? Kajeho, akarugu ka setting. Aha ngaha bari kutubwira screen lock is pin, ni screen lock ni pin. Ubu ngubu password yamaze kugera gute? Yamaze kugeramo. Noneho iyo ushaka kongera guhindura, uraza ugakanda hano, ugashyiramo ya password yawe, ukayishyiramo. Noneho tugiye kureba iyo password yo kwandika amagambo. Niyo password tugiye kugera gute? Niyo password tugiye kugera gute? Kureba password yo kwandika amagambo. Ushobora kwandika, ukaza ukandika amena, ushobora kwandika amena, amena. Nsaba abantu gukora subscribe. Uri kubona ko mu gihe amaze kugera gute? Kujyamo. Gushyiramo password ni ibintu byoroshye, biroroshye cyane. Ubu ngubu password, aka kanya tuvugana password yamaze kugeraho. Mbasaba gukora subscribe. Iyo ugira ngo uyikuremo, uraza ugakanda hano, ukayikoraho kuri iyo password, ukayigira gute? Ukayikoraho. Tukora kuri kano kaboro, ugashyiramo password yose igeze gute wifuza. Ushyiramo password yose ugize gute wifuza. Ibi ni ibintu byoroshye. Abantu bose twabanye kuri ino channel, mbasaba gukora subscribe. Muri ino minsi ndi kubategura uburyo nabigisha uburyo bafungura YouTube channel ukagera ku rwego rwo gukorera amafaranga menshi. YouTube channel ugomba gukoreraho amafaranga menshi. Kubasaba gukora subscribe, mukantera inkunga, mukamfasha mugakora subscribe, mukabwira n'izindi nshuti zanyu mugakora subscribe, mukamfasha mugakora ama like, ama comment and n'ama share, kugira ngo mutume ngira motive, numva ko mfite abantu bari kunshyiramo akanyabugabo. Nicyo kintu mbasaba, gukora subscribe. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.